hari igice kimwe cy'abayislamu wenda ndamutse mbize mvuze yuko badasobanukiwe bashobora gukoreshwa n'abandi banyabubasha bakabakoresha ku nyungu zabo birashoboka. Uramutse ufashe umuntu utarize uwisilamu urubyiruko rw'imyaka 20 kuva hasi atarigeze asobanukirwa n'idini mu buryo nyabwo ukamukura mu muhanda ushobora kuza ugahita umwigisha ukamwereka yuko uwisilamu ari yo nzira iyo uwisilamu bw'ubutagondwa bw'ubuheza nguni ari bwo uwisilamu nyakuri. Icyo gihe ushobora kumujyana bitewe n'uko ari wowe wa mbere ubaye uwa mbere mu gukora iki mu kumutwara. Ikindi birazwi neza yuko insoresore zijya muri iriya mitwe abenshi ni abantu baba barabuze akazi, abenshi ni abantu bihebye, abenshi ni abantu badafite imiryango akavuga ati aho gupfa uyu munsi nzapfa ejo, cyangwa se akavuga ati byose ni ugupfa ubwo banyemereye amafaranga reka nyafate nimpfa nzapfe n'inkira nzakire. Urumva rero umuntu nk'uwo wihebye w'umuyisilamu yaravukiye mu bisilamu birashoboka ko wamujyana. Hari uwarivukiyemo, hari n'abaryinjira yaryinjira akagahita agwa mu maboko y'umuntu ufite imyumvire itari myiza nawe wize nabi akaba ari umwigisha w'umuyisilamu bwa mbere. Iyo mwigishije rero bwa mbere munavuye yari umukristu abaye umuyisilamu ahisagwa mu maboko y'umuntu ufite imyumvire idahwitse uwo akaba ari umwigisha w'umuyisilamu. Urumva yuko agize ibyago by'uko abonye umwarimu mubi ashobora kuzakura rero aziko ibyo yigishijwe ari bwo w'umuyisilamu nyakuri. Niyo mpamvu dukangurira urubyiruko rwacu by'umwihariko n'aba ngaba baza badusanga bajye batwegera tubereke uwisilamu nyabwo nyakuri bukomoka muri Korani n'imigenzo y'intumwa y'Imana kuko ibirimo birahagije kuba umuntu yasobanukirwa akabona ko uwisilamu nta hantu buhuriye n'ibyo bavuga. Uratubwira wenda igikorwa cyangwa se ikirimo gukora kugira ngo ubuyobe nk'ubwo wenda budashobora kubaho abantu ubwo barushaho gusobanukirwa ibikubiye muri ayo mahame idini ya Isilamu igenderaho, ariko nk'ubu bihugu bifite amategeko nk'ayo ya Shariya ndetse byaranayashyize mu itegeko nshinga ryabyo bimwe mu byo Isilamu wagenderaho n'ubundi birumvikana ko bishyirwa mu bikorwa, ariko nko mu bihugu bitandukanye bitiganjemo abayisilamu none ugasanga n'aya mategeko abayisilamu bagenderaho ntabwo ari mu mategeko y'igihugu, ahangaha byumvikana bite cyangwa se mwebwe mubyumva mute iyo mubona abantu n'ubundi bakora amakosa ariko noneho kuba bayahanirwa mu bijyanye n'idini uko mubyumva ariko bikaba bitakonora Shehe Musa ikinyikivugo kwikenda na mufisi wigirije nawe ndagira iki kivugo ngira ngo ntabwo ndi gucyumva neza wagisubiramo nta cyumva. Icyo mbaza ni ukuvuga ngo mu bihugu byinshi wenda byiganjemo abayisilamu yego ibyo abayisilamu bemera binyuze mu gitabo cya Korowani n'ubundi bishyirwa mu bikorwa kuko n'igihugu kiba cyarashyize ayo mategeko mu itegeko nshinga ryacyo. Ariko nko mu bihugu bitiganjemo abayisilamu bigenda bite biyumva bate iyo ibyo bemera bidashobora guhita bishyirwa mu bikorwa kuko bitari wenda mu mategeko y'igihugu? Yego. Cyumvikanye icyo nakivugaho icya mbere nuko idini w'isilamu yemera ko ibintu bigenda muri process. Idini w'isilamu ntabwo ari idini ishingiye ku buhubutsi bwo gukora ibintu igihe kitageze cyangwa utateguye kuzabikora. Ndetse ayo mategeko aramutse akozwe mu buryo bw'ubuhubutsi butateguriwe uburyo byateza ikibazo kandi kigamijwe ku mategeko murabizi ubwo no gutanga ituze mu bantu ntabwo amategeko agamije guteza akajagari n'akavuyo. Rero ibyo ngibyo tubyiga mu mateka y'intumwa y'Imana Imana imuhe amahoro n'imigisha intumwa y'Imana Muhammad Imana imuhe amahoro n'imigisha yatangiye imaka avuga ubutumwa bw'Imana bugitangira nta nubwo mu butumwa yahawe birumvikane neza ntago mu butumwa yahawe imaka hari harimo gushyira mu mategeko ibihano amategeko aremereye oya ahubwo yatangiye ubutumwa butari kuko ntago wajya guhana abantu ngo bemere amategeko y'Imana batari banemera Imana
nukuwa ngo yabanjije kwigisha imyaka 13 yose kwigisha abantu gutegura avuga ati nyamuneka kuko yasanze abantu basenga ibigirwamana hariya imaka hari ibigirwamana 300 buri wese afite icyaza gusaba abana undi afite icyasabe imvura undi afite icyasaba amahirwe urumva babangikanyaga imana basengaga ibigirwamana abantu rero babayeho batyo ntago waza kubabwira ngo noneho ngo imana iravuze ngo umuntu ngo na niyicu ndi ngo nayo bazamwica urumva ntibaranamenya na yamani yariyo niyo mpamvu mu myaka 13 yose intumwa y'imana yabanje kwigisha abantu kumenya imana ayimara 13 yimakaza ngo nyamuneka twemere imana tuyubahe tumenye kwiriho nibura tumenye ko ariyo yaturemye abari yo twiringira dusaba urubyaro dusaba amahirwe ibya arabyubaka imyaka 13 amaze kwimuka bamwirukanye ageze Madina noneho yubatse leta aho ngaho naho nagira ngo ahantu haze kumvikana neza nani impamvu abantu bakwiye kumva ngo haje leta ngo y'Isilamu n'urugero ngo bagire ubwoba intumwa y'Imana yubatse igihugu ibwo icyo ngicyo nicyo gihugu cy'intangarugero kuko cyatangijwe n'intumwa y'Imana yahishurirwaga n'Imana ubutumwa bivuga ngo niyo twafata urugero rw'uburyo yubatse leta ya Kiisilamu leta ya Kiisilamu rero intumwa y'Imana imaze kuyubaka noneho kuko abantu bari bamaze kumenya Imana nibwo noneho haje amategeko yo kubabwira ngo nyamuneka y'Imana irabasaba mutanga amaturo mukore mu byanyu urumva abantu batangiye kugira obligations nyamuneka y'Imana irashaka ko mugira umuryango utarangwa no kwiyandarika Imana ibujije ibwo mwiyandarika mu busambanye nyamuneka Imana yabujije kwica abana banyu kwambara mukikwiza mbese mufite amabwiriza noneho yo kubaha y'Imana mwamaze kumenya ariho hajemo nibihano nyamuneka y'Imana irashaka ko murinda ubwenge bwanyu bityo iziririje kuva uyu munsi ibiyobyabwenge n'ibisindisha ubu ni ikizira n'ibintu nk'ibyo byose noneho rero leta ya Kiisilamu rero yatangijwe n'intumwa y'Imana ariho nasubiza ngo ariko abantu bumva leta ya Kiisilamu bagahita bayumvamo ngo ije guca imitwe ngije kugira gute ahangaha rero ndagira ngo mvuga amahame atatu yaranze ubutegetsi leta intumwa y'Imana yashyizeho yamaze imyaka 10 iyongera kuri yandi 13 muri iyo myaka 10 rero yimakaje leta icyambere iyi leta intumwa y'Imana yabanye n'abantu batari abayisilamu yabanye n'abayahudi umujyi wa Madina mu mateka abantu barabizi warutuwemo n'abayahudi bisobanuye ngo Isilamu leta ya Kiisilamu ntibangamira abandi batari abayisilamu intumwa y'Imana yabanye nabo itegeko rya mbere yasohoye yaravuze ngo abayisilamu mufite uburenganzira ku idini yanyu namwe abayahudi mufite uburenganzira ku idini yanyu kandi buri wese yubahwe mu burenganzira bw'amahitamo ye icyo ni icyambere bivuga ngo leta ya Kiisilamu yubahiriza uburenganzira bw'amahitamo mu myemerere iyo ni ihame rya mbere ihame rya kabiri intumwa y'Imana yaravuze ngo umuntu uzitwaza ko dufite igihugu cya Kiisilamu akaba yabangamira umuntu utari umuyisilamu tubana nawe intumwa y'Imana iravuga ngo umuntu uzamubangamira cyangwa akamugirira nabi cyangwa akamuhemukira cyangwa akamwambura ibyo yitwaje ngo yindi leta yacu ngo we ntago uri umuyisilamu intumwa y'Imana yaravuze ngo uwo nguwo ni ngiye uzaburana nawe imbere y'Imana ku munsi w'imperuka bivuga ngo intumwa y'Imana nizashinga urubanza iburane n'uwo muntu wahemukiye umuntu utari umuyisilamu uba mu gihugu kitari cya Kiisilamu bivuga ngo nta mpamvu umuntu utari umuyisilamu yagira ubwoba ngo haje leta ya Kiisilamu ko iyo twabonyeho urugero ku gihe cy'intumwa y'Imana yabanye n'abantu neza icyanyuma nibirebana n'ubufatanye n'abandi batari abayisilamu bivuga ngo tuba tubana n'abandi bantu twafatanya nabo mu bucuruzi mu mirimo itandukanye yo kuduteza imbere mu nyungu rusange nk'uko intumwa y'Imana yabwiye abayahudi bari bahatuye ngo nubwo mufite idini yanyu y'ubuyahudi natwe tukaba dufite idini yacu ku myemerere yacu y'ubuyisilamu ngo ariko uzaterwa muri twebwe ngo hagiye gukorwa noneho ku nyungu rusange twese niziramuka zibangamiwe inyungu y'umutekano ngo uzaterwa mugenzi wazamutabare kuko ni inyungu y'umutekano nk'inyungu duhuriyeho igihugu cyacu ubwo iryo hame ririmo no kuvuga ngo leta ya Kiisilamu ifatanya n'abaturage bagize icyo gihugu baba ari abayisilamu baba batari abayisilamu nta numwe uhezwa mu byiza by'igihugu cyangwa se mu guharanira inyungu n'iby'igihugu gikwiye kugera kubera iki nk'abayisilamu bumva bagira banki yabo banki ya Kiisilamu okay wenda icyo nicyo nacyo kirarebana n'imyemerere cyangwa se n'amategeko twavuze haruguru yerekeranye na sharia ubundi ubusanzwe imikorere ya banki za Kiisilamu haraho zifite itandukaniro na banki izingizi zisanzwe urugero mu mategeko y'Uwisilamu kwaka inguzanyo ifite inyungu runaka ibyo bintu mu myemerere ya Isilamu mu mategeko ya sharia ntabwo byemewe ni ukuvuga ngo rero iyo mugiye gukoresha banki
zingizi zitari iza kiislamu ugafata inguzanyo wenda ya miliyoni 10 bakakubwira ngo buri kwezi cyangwa se buri mwaka uzaje utanga inyungu ya 18% cyangwa 20%, hari igihe ugeraho ngaho ugahura n'ibibazo wenda bishobora gutuma yanguzanye utayishyura nk'uko bikwiye, ukagira ibiza bitwara mutungo wawe. Urabizi neza yuko kuri sisteme ya banki zihari uyu munsi, ufashe n'urugero rw'uyu munsi kuri corona, ibibazo corona yateje mu gihugu n'ahandi, ariko hari byo wumva uyu munsi barimo guteza cyamunara cy'amahoteli, bateza cyamunara cy'amazu y'abantu, kandi ibibazo bya corona wowe ntabwo wigeze ubitekereza, nta nubwo waruzi ko corona izaza. Aho rero bitandukana no muri Islam, Islam kuri banki ya Islam nuko yo mugabana inyungu mukagabana n'igihombo. Ni ukuvuga ngo iyo ugize ibyago kiza nk'icyo ngicyo kikaza muri we wa mutungo wawe watse muri banki, banki igomba kureba neza mukagabana inyungu n'igihombo mukakigabana ku buryo ibibi byose atari wowe byegamiraho. Ibyo rero nibyo bituma rimwe na rimwe usanga duhura n'inzitizi zo kumva yuko tugize banki ikora mu buryo sharia yagaragaje bwa Kiislamu, byadufasha nk'abayisilamu mu iterambere mu rwego rwo kwirinda gukora bya bindi idini ryatuje. Mukurikije hano turi no kugana ku musoro, mukurikije ibyo twaganiriyeho byose, mukore iki kugira ngo abantu bagira imyumvire iboneye ku idini ya Islam, aho kuyumva nk'aho ari idini wenda ifite wenda ya mahame yakakaye nk'uko bamwe babyita babivuga, mukuri iki kugira ngo bibe byarangiye? Okay, mu by'ukuri wenda turagerageza uko dushoboye mu kwigisha abantu bacu, cyangwa se twabona umwanya nk'uyu nguyu tukagerageza gusobanura ibishoboka. Ariko nanone tukaba tugifite imbogamizi, imbogamizi zidukomereye cyane ni zimwe nahereyeho nkubwira ngo uburyo itangazamakuru ry'isi ryafashe iyo njyana rikayigaragaza yuko mbese iyo uvuga Islamu igare iterabwoba, Islamu igare ibi n'ibi turimo turabona biri kubera muri za Afghanistan hehe. Ntabwo rero izo mbogamizi itangazamakuru guhangana nazo wenda nizo mbogamizi dufite, ariko tugerageza uko dushoboye aho twicaye hano iwacu mu Rwanda, abo dushoboye kugeraho tukagerageza kubasobanurira, kandi turishimira yuko iyo ugerageje kubisobanura ugatanga n'ingero abantu bagenda babyumva. Ni nayo mpamvu nk'ubu ngubu twebwe tubabazwa no kumva abantu barabohoje idini ya Islamu bakayiyitirira mu buryo butari bwo. Bande abo bitwa intagondwa, abo bitwa baheza nguni, abo bica abantu mu zina ry'ubuyisilamu? Ibyo bintu biratubabaza, kuko mu by'ukuri dufite icyo gukora ubundi twakagikoze, niko nabivuga. Nk'igiki kubamagana rumva, cyangwa se kwigisha nyine mu rwego rwagutse, tukabaganza twebwe abafite ibitekerezo byiza, akaba aribo baganza bariya bafite ibitekerezo bibi. Murakoze cyane shehe. Turimo gusoza, none abantu basigarana iki ku idini ya Islam? Basigarane idini ya Islam yego. Icya mbere, nta mpamvu yo gutinya idini ya Islam n'amategeko yayo. Amategeko yayo ni amategeko yimakaza imibanire myiza, ubumuntu, ndetse no kwimakaza umutekano mu batuye isi, hanyuma kanashyira imbere no kubaha Imana, kandi ni inshingano. Ikindi, mu by'ukuri hari ibintu abantu bahita batinya, ngo uburenganzira bw'umugore ngo ubwo bugiye kubangamirwa, ibyo bintu rwose Islam nabyo bindi. Abatalibani bafashe ubutegetsi, noneho barwati, noneho abagore bagiye kuzongwa ariko kubera iki babambika biriya bintu bakabapfuka hose? Ndabicamo ibice bibiri. Idini ya Islamu yo ifite yego kubirebana n'imyambarire. Idini ya Islamu buri gihe ihamagarira imico myiza, ngira ngo umuntu wese yabonye umuyisilamu kazi yambaye aravuga ati uyu muntu yambaye neza. Ibyo nibyo tuba tuvuga, rero nta gishya kirimo, ni ikintu ubundi amategeko y'idini ya Islamu. Ibyo byose ufashe umuntu wambaye akenda kagufi umubyeyi, ukamufata n'uwambaye kuriya,
wanawe wavuga uti yungu yambaye neza ari yubashye kandi ubundi kwiyubaha nibwo bumuntu ndatekereza yuko rero twa kurebera Islamu nkaho ari ikintu gishya ahubwo irimakaza nubundi imico myiza y'ubwiyubahe no kwirinda ngira ngo no kwirinda harimo no kwambara neza kuko Imana hari ibice by'imibiri bitagomba kugaragara niyo mpamvu Imana dushyireho imyenda n'imyambaro twirinze wenda kuvuga ngo tugendere mu njyana kuvuga ngo bategeka gutwika gutwikira hose mu buranga ibyo ntago ari itegeko mu idini w'Islamu ariko kwambara ya myenda umuntu agasiga uburanga arebesha agasiga intoki afatisha kwikwiza kambara neza ibyo ni ibintu bisanzwe kandi binyuze n'abantu nicyo niyo mategeko y'Islamu abantu barebereshe ari ngo nibindi bintu bishya ni bya bindi by'imibandire myiza n'ubundi bisanzwe naho sheso rero dusoza koresha amasegonda 30 akwagenze mu bihugu bitandukanye by'abayisilamu ko araho umuntu agiye yumva ngo abagore babuzwa kugenda bonyine cyangwa se gutwara imodoka gutora ibintu ibyo hari bamwe urakoze cyane ngira ngo nibyo Sheikh Musa arangirijeho aho nabantu bafata Islam bakayinterpreta mu buryo butari bwo mu byukuri uburenganzira umugabo w'umwisilamu afite ni nabwo uburenganzira umugore w'umwisilamu afite nta tegeko rya Islam.